mubibona aha tuzindukiye n'ahandi tuzindukiye mu muhanda. Iyi ni kaburimbo, iyi ni ishati, iyi ni mikrofone. Aha turi ni mu gihugu. Ikibazo cyatuzindukirije ahangaha nta kindi, ni ikibazo cy'umugabo cyangwa se umusore wakoze amarorerwa atabaho. Amarorerwa yakoze nta yandi, yasambanyije inka, yayiriye bango, yayiriye kamwe, yayikoreye amarorerwa amahano, amashyano adashoboka kuvugwa n'umunyarwanda. Umva tukubaze sasa, ikibazo kiri kuvugwa ahangaha cy'uko umuntu yasambanyije inka urakivugaho iki? By'ukuri umuntu wasambanyije inka rero ukuntu mbibona n'uburyo bivugaho n'uburyo nabyumvisha, uwo musore yambaye agapira k'umutuku, ipantaro y'umukara, nyine urabona ko ari umusore w'ibigango, ariko nanone ibintu yakoze ntibibaho. Niba afata inka akayimanuka bango, ubizi neza ko abana mu Rwanda bagumye ari benshi, ngo ibyantunguye ubu ndeba ngo yatunguwe no kumva umuntu wihereranya inka akayirya bango, akayisaba happiness. Muri make ibi bintu bikeneye abasobanuzi. Tugomba kwinjira kino kibazo duhereye mu mizi, tukamenya ukuntu byagenze n'ukuntu byatangiye. Nimukureho televiziyo yanyu. naho ubundi sigira ngo banza utuze. Uyu n'undi muturage aratwemereye rwose, atwemereye ko agiye kuduhereza amakuru. Ntugire ahantu ujya we, atubwiye ko agiye kuduhereza amakuru. Ikibazo dufite kiragira giti, niki uvuga ku kibazo gikomeje kuvugwa ahangaha cy'umugabo wihereranya inka akayirya bango, akayisaba happiness, ariko se nyaguhabwa kato we, urarebye usanga ngiye ndi umunyamakuru ku buryo uza kunsaba amakuru. arimo arananiza itangazamakuru kandi ntabwo azi ko aka kanya dushobora kumusaba amakuru ku giciro cyose byakora. Oya ndekura cyane amakuru ndayaguha. Tuzitarwana Amakuru nge ndayaguha kandi kugira icyo kibazo nanjye cyangezeho. Urumva yafashe inka ku ngufu, ariko se twabyita ku ngufu? Yayiturutse inyuma da, ariko njye narindi inyuma y'ikiraro nkaya numva amajwi, numvaga yabira buri kanya. Ndavuga ngo reka njye kureba ukuntu bimeze, nuko njye yinjira gutya. ugize ngo betana n'inka iri kwabira. Ndebye inyuma yayo nsanga y'umugabo ari gusunika nyine kwa kundi nawe urabyumva. Kwanza kugira ngo wenda hari indi tekinike basigaye bayigaburiramo, kwa hari n'ibintu by'umweru biriho, nyine natekereje ndavuga nibikise. Ariko ni amarorerwa biriya bintu rwose, ntabwo ari ibintu bisanzwe ko umuntu w'umugabo afata inka akayikoresha happiness. ukuntu bimeze noneho nkurikije ibyo mboneye ahangaha, n'ahandi hantu nigeze mbona ibibazo nk'ibi ngibi. Umuntu nk'uyu nguyu kubyuka yigiriye mu kazi bisanzwe, akumva amajwi y'inka irimo iravuga ngo ima. Ntabwo byari ibintu byiza cyane, bitewe n'ibyatumaga ayo majwi asohoka. Ukomeze muhanga amaso karame. Papi, njyewe umusore kamukurangira nimo nahuru uhita umugira gutya umujedura. Ni umusore gutya muremure, ariko umeze gutya utari muremure cyane, yambaye agapira k'umutuku, yambaye ipantaro y'umukara n'inkweto z'umukara, afite amatwi manini, afite n'amajigo ukuntu gutya nyine tu. Oya nibyo nk'uko bitubwiye, uwo muntu afite amatwi, amajigo n'ibindi. Uwo muntu batubwiye ko ari igikara, ari umusore muremure ukuntu, wambaye umupira w'umutuku. Mudufashe uwo muntu tubashe kumubona, tumushyikirize inzego zibishinzwe, ahanirwe icyaha yakoresheje nk'itujuje imyaka 18.
Tagifashe abaturage mwaje mukadufasha kino gisabo. Mudufashe iki gisabo. Twagufashisha. Fata inka ukayitera bango sha. Nkuko mubibona ahangaha tugeze 40 y'umuntu irageze. Nyuma yo gufata inka akayihererana akayirya bango akayisaba happiness n'ibindi nashatse kuvuga mu izina yayikoreye. Dore nguyu baramufasha. I am finished. Sasa wowe uri mubaje gufata uyu muntu uramuvuga iki? Nibaza umuntu ufata inka ku ngufu kwera. Ese uba warabuze abakobwa bafata ku ngufu? Abakobwa mu gihugu barabuze sha. Nkuko umubyeyi wacu abibajije, iki kimara, iki gishahuro, iki kimahuro, iki kiwerewere cy'umugabo cyafashe inka kikayihererana kikayikorera ibyo nashatse kuvuga mu izina, wagiye gukora iryo shyano wabuze abakobwa. We rwose abakobwa njye naguna nababuze. Ikigaragara cyo abakobwa ntiyari yababuze, icyo yari yabuze n'ubwonko butekereza bukamubwira kujya gukora ibyo agomba gukora apana amarorerwa yakoze. Mwebwe babiri twahuye kare mufite agahinda kirishyano uyu muhungu yakoze, muriyumva gute nyuma yo kumufata mukaba mugiye kumuta muri yombi? Sinzi nyarakubwiza ukuri uyu muntu niba ari umusore, niba ari umugabo, niba ubwenge bwe buri mu kirenge, niba ubwonko bwaracuramye, niba namwita iki, niba ari uruhomora. Nje sinzi umuntu muzima nk'uyu ngo abakobwa nibabuze mu gihugu ngo yagiye gusambanya inka ngo ari kuyaka happiness. Ubwo arafite ibitekerezo bizima. Njewe gose wa munyamakuru si twahuri ari aruguririya hari igikorwa cyari cyabaye hafi yawo. Uri mugenda tuba turahuye. Ndakubwana umusore gose inka yayipitse neza arayipitse. Induru y'inka yasakuza n'umuhungu buryo yasakuza. Je baba we nangaje nuko nayimvuye araruguru yandimo manuka twanyibonye hano ni cyambaye dunahara cyambaye iyi myenda nanubwo kiza kihindura. Niyo duhita tugikacirira hano. Uko tubona turi hano nyine nubwo duse tugifata nanye na ningi yarahira. Uko bigaragara hano harimo ubujiji bw'igikatu, ubwo uyu mugabo ahangaha dumaze gufata imyenda yari yambaye akora icyaha ari nayo cyambaye. Bigaragara ko ubujiji afite butigeze bumubwira no guhindura imyenda. Nkanjye ubu ngubu merutse gusambanya inkoko ariko imyenda nayo nambaye nahise nihutira kuyikuramo ku buryo nta n'uwabimenye. N'uwaba yarabimenye ntabwo yamenye ko ari njye. Sasa wowe ikibazo tukubaza ni iki ngiki, ni uko bereke watekereje kujya gusambanya inka usize abantu. Ariko rero njyewe murandenganya iranka rwose twakumvikanye yari yarambwiye ko ifite 18. Jesus! Kabaye. Uyu mugabo mureba ahangaha ari kuvuga ko inka yariye bango, yabendingishije, yafashe ku ngufu, yasabye happiness, ngo bari kumubeshyera ahubwo iyo nka bari bumvikanye. Ikirenze kuri ibyo aravuga ko iyo nka yari yamubeshye ko ifite imyaka 18. Nge nari Ndahiro Valens Papi ku kibazo cy'umugabo wafashe inka akayirya bango akayisaba happiness akayibendingisha. Ariko se n'umwe kuri kurira wabaye. Nta muntu wanze gukora sapu. Yanze kuyikora se. Ndabona yanze gukora narayitwe. Bayikoze.